Banyarwanda, Banyarwandakazi, dore indi mari hano, ni imari y'ikibanza. Iyi mari ni byungura. Iyi mari ni imari wagura ukaba uteretse, ukaba amafaranga yawe azamuka gake gake, cyangwa se nawe ugahita uterekamo inyubako nk'izo ngezo ziri haraguru y'iki kibanza. Iyi ni imari y'ikibanza ishaka amafaranga make, makeya cyane, miliyoni 25 zonyine. Iki ni ikibanza gifite ubuso bugera kuri 400, ariko kuri ubwo buso bugera kuri 400 hazavaho ubuso bukeya nka metero kare 30 zizahanyurwaho umuhanda. Ntabwo nkubwira byinshi, nta bintu byinshi hano, ni muri autorisation de bâtir. Ngizo izindi kadasiteri urimo urazibona, hirya hari n'ama etaje. Ni ikibanza gihanye imbibi n'izindi kadasiteri. Reka kujya mu bintu byinshi, ngwino wishyure iki kibanza. Ngiye kukubwira aho kiri. Iki kibanza kiri muri site yitwa Tura Neza, ni hano mu Birembo. Twibutse ko ba bantu bari bafite impungenge zo kuvuga ngo nta kaburimbo ihagera, menya ko iyi kaburimbo igiye kubakwa muri uku kwa karindwi, muri uyu mushinga bise ngo ni kuti, ari wo mushinga uzakora umuhanda Zindiro, Masizi, Birembo, Kami, Gasanze w'ibirometero 10.1. Ayo ni amakuru nguhaye. Niba wizigizaga mu bintu byo kugura ibibanza biri muri izi zone cyangwa se muri kino gice cy'izi site za Birembo, Masizi, Zindiro, ugakomeza ukagenda za Nyacyonga, Waruraza na Gisasa, iki ni cyo gihe, kubera ko ya kaburimbo mwategereje igihe kirekire igiye kuza. Yes, niyo mpamvu ugomba kwihutira kuza kwishyura kino kibanza utarinze gutekereza ibintu byinshi. Yes, tugaruke rero hakuno kuri kino kibanza kiza cyane pe kireba, ariko kucyubaka ubwabyo ntabwo kigoye, ntabwo ari mu buhaname, ni ahantu hatereye hameze neza, h'ahantu hatazagusaba amabuye menshi. Iki kibanza cyujuje ibyangombwa byose, kuko ukimara kukigura ako kanya direct pa ni mutation. Rero nta bindi bintu byinshi nakubwira usibye kukubwira ngo uraza kukishyura ryari. Kuri miliyoni 25 nizo boss ashaka, nizo nyiri ikibanza ashaka. Hanyuma ngewe ntabwo mba ngoye cyane, wowe nyandikira kuri iyo nimero iri kuri screen cyangwa se umpamagare, ni ukumemba amafaranga makeya twumvikanyeho. Hanyuma nubwo wateka ibuye rigashya, nta kibanza wabona kiri munsi ya miliyoni 40 hano muri Tura Neza. Ibi bifate nka muno wiboneye, nyiri ikibanza ashobora kuba atazi amakuru, ariko twagiranye amasezerano y'uko iki kibanza ari miliyoni 25 ashaka kubika.